y'umurwa uri kurara hatagerya ngo kandi umucyo umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze akava mu byaha akinjira mu buzima nicyo tugiye kuvugaho birashoboka ko hari abantu benshi bakunze kurwana n'umwuka wo kuba atashaka cyangwa se abishaka kuva mu byaha ariko akagira imbaraga zimukurura babishoboye bate abandi babikora bate kugira ngo bave mu byaha nyabyaha iyo niyo nzira tugiye kukunyuza dukurikire muri uru rugendo tugiye kugenda tuvuga imbaraga z'agakiza imbaraga z'agakiza ni ikintu umuntu atunga kandi akagitunga umurimbyi w'ijana tubiri twa 400 kuko kaburi kaguraga 200 maze kugura utuburi tubiri nari maze gukururaho kamwe sigaranya kandi mu mufuka nyuma wumvijwe nyuma numva mbo gukizwa kanya navuga ko byambere nk'igitangaza kuko nakijijwe ngiye muri studio gukoresha record nari umustari ndi umuhanzi nandika indirimbo zisi za sekira zisanzwe na ndabyuka mu gitondo ndoga maze koga nambara big down nguko byabisanzwe nivuga big down ari abantu batari kuza gusobanukirwa big down big down ni ukwambara pocket wako akundi bambara munsi y'ikibuno no ngo bitamo flat cap yanjye flat cap ni ngofero bambarira abomene hano ishashe imeze irambuye gutya ngambuga kubitamo na ray ban ni za fime z'umukara ne nkaziriya zimeze nka kuriya nkahita ngubitamo na bring ni herena narakuyigoma basi bitaga kukabuye le bandi gibandikano rero nifunga nk'umuntu ugiye muri studio kame ugiye kuririmba numva ko ntuzuye hari indirimbo twa bajya najyaga nkunda waho ngo reka tujye imyoto yabavuga ngo tujye imyoto yabaga irembo ryera tv irembo ryera tv aha reka twongere tubahe ikaze shuti bakunze birembo ryera tunavuga ngo mwana hisemo neza kuba mu irembo ryera tv imana ibahe umugisha kandi mugubwe neza reka tubakire natwe twiyakire nkunda kumva makuru y'umurwa uri kurara hatagerya ngo kandi umucyo umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo haleluya niko mvuze impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo abazaba muri icyo gihugu haleluya bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjiramo haleluya nta gushidikanya haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo ndagira ngo mbifurize ibihe byiza turashaka kuvuga imbaraga z'agakiza ese gukizwa ni iki bisaba ikihe gishoro bikorwa bite babigeraho bate ni iki gihamagara umuntu kigatuma ashobora kuba umuntu ukijijwe
nicyo gituma umuntu ashobora kwakira impinduka mu buzima bwe akava mu byaha akinjira mu buzima nicyo tugiye kuvugaho birashoboka ko hari abantu benshi bakunze kurwana n'umwuka wo kuba atashaka cyangwa se abishaka kuva mu byaha ariko akagira imbaraga zimukurura babishoboye bate abandi babikora bate kugira ngo bave mu byaha nyabyaha iyo niyo nzira tugiye kukunyuza dukurikire muri uru rugendo tugiye kugenda tuvuga imbaraga z'agakiza imbaraga z'agakiza ni ikintu umuntu atunga kandi akagitunga umurimbyi w'ijana n'umunani yavuze ngo icyo ni ikintu kihumuriza umutima wanjye kikanyibagiza ibyago byose agakiza ni ikintu kinini gishobora kuruta ibyo utunze muri beneri amen ibyo utunze muri banki yawe ubitsamo haleluya ikintu agakiza gisumba cyane diplome y'agaciro ufite nubwo nabyo byaza bikuzuza dukurikire muri uru rugendo turimo mu irembo ryera TV aho tugiye kuvuga ku mbaraga z'agakiza ni gute umuntu yahinduka turi kumwe kandi n'umukozi w'Imana hano na warahari azimbaraga z'agakiza reka dutangire tubasuhuza muraho kandi murakomeye muraho cyane suteze Imana Imana ibaho umugisha wenda turaza kuvuga tunareba bano badukurikiye bari hano muri bande amazina yanyu nitwa bande amazina yacu ni Njamahoro Eric ndumugabo ngunda kubivuga ndi proud kubera ko ninjiye mu bintu mushingano z'abagabo numva mbishaka mbikeneye cyari cyifuzo cyawe cyari cyifuzo nari maranye gihe kireke kandi nubatse ndi muto mfite 24 imyaka 24 niyo myaka nari mfite numvaga ndi proud yabyo kuko imbere yanjye nabonaga ibyatumaga ndakomeza urugendo aho nituri buze kugira ugasanga usanga nkaho wasa naho wibeshye ko kubaka bishobora gutuma byagukiza byabyo kuko ubundi iyo wubatse hari inzovu busibye ariko hari n'izindi ziba zicukuwe wowe ubitekereza ntekereza ko kubaka nyirizina no kubaka ku mutima iyo wubatse atari kubaka ku mutima umutima utarubaka byanze bikunze bya bindi wahunze urongera ukabiga ugahura nabyo kanabijyamo kubera ko wubatse bitavuye ku mutima ariko iyo wubatse ko guturutse kubaka ku mutima biraza ariko nubiha agaciro kuko wubatse ku mutima kandi ukubaka ubikeneye turaza gushima Imana tuvuga ngo yaguhaye ubuhungiro ariko tugaruke iyo tuvuza agakiza wumva iki agakiza kuri wowe wumva iki ariko se kanagukozeho iki iyo bavuze agakiza numva kurokoka ibyo kurokoka kuva mu byo wari urimo ukarokoka inkota y'umubi ukinjira mu bwami bw'Imana kandi agakiza ikintu kamariye nuko nari mu bihe igihe nari nahura na Kristo ngo numve ko nyijijwe numve ko nanze bya byaha nagendaragamo nabaga ndi ngikihebe numvaga nta muntu nakumva numvaga nta nama nabwirwa nta muguru nahabwa ariko umunsi nateye intambwe nyinjira mu gakiza niwo munsi nabaye umuntu kuko narakizwa sinari umuntu nari kindi kintu ariko umunsi nakizwaga nkumva nashwe mu mbaraga z'umwuka wera nahindutse umuntu hari ryari ku mugoroba cyangwa hari mu gitondo yari mu gitondo kuko ndibuka umunsi nakizwaga yari umunsi nanabaye muri boate nari ndangije udupaki tubiri twa Heineken mfite urumogi nari maze kugura utubori tubiri twa 400 kuko kaburi kaguraga 200 maze kugura utubori tubiri nari maze gukururaho kamwe sigaranya kandi mu mufuka nyuma numva mbo gukizwa kanya navuga ko byambere nk'igitangaza kuko nakijijwe ngiye muri studio gukoresha record nari umustari ndi umuhanzi nandika indirimbo zisi za sekira zisanzwe na ndabyuka mu gitondo ndoga maze koga nambara big down nguko byabisanzwe nivuga big down hari abantu batari kuza gusobanukirwa big down big down ni ukwambara pocket wa kwa kundi bambara munsi y'ikibuno
rero ngo bitamo flat cap yange flat cap ni ngofero bambarira abomene hano ishashe imeze irambuye gutya ngambuga kubitamo na raibani raibani ni zafime z'umukara ne nkaziriya zimeze nka kuriya ngahita ngubitamo na bring bring ni herana narakuyigoma basi bitaga kukabuye re bandi gibandikano rero nifunga nk'umuntu ugiye muri studio kame ugiye kuririmba numba ko ntuzuye hari indirimbo twari bajya najyaga nkunda waho ngo reka tujye imyoto yabavuga ngo tujye imyoto yabaga ariko kunywa urumogi kunywa inzoga kwirira abana rero nari maze kurya imyoto nari naraye niririye n'akana muri dushe zahantu twari turi muri toilette zaho iryo joro na rero mbyuka ngiye ku muri studio ariko subi inyuma gatoya nari nasanzwe nagenderewe n'umugabo wambaye ikanzu yera navuga ko ari ishusho ya Yesu arambwaza yambwiye ibintu bibiri arambwira ati urahitamo gupfa cyangwa gukizwa gupfa cyangwa gukizwa ni ukuvuga ngo wahawe inzira ebyiri zo guhitamo zo guhitamo iyo munsi wahisemo ibyo wahisemo uvuga uti jyewe ndahita mpitamo agakiza ndahita mpitamo agakiza kuki wahisemo agakiza impamvu nahisemo agakiza bari nkunze ubuzima numvaga ngikeneye kubaho ushatse kuvuga ko abadafite agakiza nabo mbere yuko wakira agakiza urabanza kwikunda ubwo warushatse kuvuga ko badafite agakiza nta buzima ntabwo barikuna kuko nta buzima ni nacyo ariko baravuga ngo udafite no life udafite Yesu nta n'ubuzima nta buzima ufite ni nako kuri ni nacyo ni nako ni na rimwe na rimwe uzasanga bavuga ngo no money no life no life no money bivuze ngo no Jesus no life no Holy Spirit no life nta mwuka nta n'ubuzima nta n'ubuzima nta n'ubuzima uko niko kuri wowe waje guhitamo wakira Yesu wakira agakiza hanyuma ubundi nakira agakiza nkizwa uwo munsi mu gitondo cyo gitondo nyine nagendera n'uwo mugabo n'uwo munsi nabyutse nitegura nk'abandi nambara nk'abandi nk'uko abastari bambara bisanzwe nambara impeta hano n'indi hano n'indi hano maze kuzambara ngenda nkubwiye muri studio ngomeza ndagenda ndibuka kuri uwo munsi yari 2014 yari 2014 mu kwezi kwa gatanu nibwo ninjiye mu rusengero isaha y'isaa tatu za mu gitondo wari urusengero rwuzuye barazindukaga cyane bari gusirimba hari mu gitondo hari kuwa kane ngeze kuri urwo rugo ko umuryango w'urusengero numva ukuguru kwanze kuva hano kuri ukuguru kwanze kuva hano kuri numva umutima ufatiye aho ngaho muramfata numva ijwi rimbwira niwo munsi wa mbere numvisha umuntu yumva ijwi kugira ngo tugire n'abakurikiye irembo ryera TV kugira ngo mbagerere hari amatsiko ndetse kandi duse naho turi buze kuba twakoze icyamake ariko mwabyumvise hose reka tugende dusimbuka ubundi mbere yuko wakira agakiza ni ibiki abantu bakuziho byarangaga ko nta gakiza ufite byarangaga ko nta gakiza wari ufite nari umunywari umugi abantu babizi mama bizi icya kabiri nakundaga ijipo nimvuga ijipo uvuze ijipo bagira ngo wenda warayambaraga ni ugukunda abakobwa nakundaga abakobwa kubi kandi cyane kandi natereta umukobwa upfuye kuboneka wese kuko nariratagaga ubwo wari wajyaga urihaye najyaga mu barihaye kuko ndibuka no mu gukizwa kwanjye nabwiye imana ikintu kimwe narebwiye ngo mana nakijijwe icyonzi kandi ngize ucyuzi nabayemo uzandinde gushaka nabi ibyo byaha byose biri kuri urwo rwego bisaba coste nubwo hari ubwo umuntu ashobora kuba mu byaha ariko hari ibyaha nanone bigenda bikomezwa na coste n'uburyo umuntu afise ayo mafaranga waje kugira amafaranga ku buryo watekerezaga umukobwa uri hayi nta mafaranga nari mfite ariko nari yaminiyaga nigiriraga icyizere kandi afite amagambo ari ryose kuko nari umu blague nageraga blague nyinshi kandi ubusanzwe icyitwa igitsina gore cyangwa abakobwa bakunda umuntu uganira uba proud cyangwa uba sociable nabaga sociable nabakuruzaga amagambo yanjye aryohere hanyuma ukabamarira mu icyo cyobo cyane ufite ngamba kiza wataye mu cyobo uyu munsi umaze kwakira Yesu urabona uzaberekeza kuko bashobora kuba ari benshi niki kikuriza mu buzima iyo utekereje hahise hawe ni ku nzira y'umusaraba aho bari aho nabasize kuko ndibuka nageze njya kubwiriza ahantu usanga mu bitaro n'umukobwa twajyaga turyamana
nagaze ku gatuti nawe yarakijijwe ariko we nabonaga atari gukizwa ahubwo ari ukuntu umuntu ajya mu nzu y'Imana ari umutego ariko atarakizwa sibyo so no musi wa mbere namuhamirije mbitana nabivuga mu rama uri nawe ati wibuke ko twajyaga turyamana ariko narakijijwe niba utarakizwa nkuko nakijijwe no narahamije ndaga wahamije waravuze bije simbizi warabuteze warabuga ati wibuka ko twajyaga turyama ntabwo nabivuze mu ruhame ariko warabuze keretse ahubwo ndaba waramushyize ku ruhande ukavuga ati wibuka naravuze ngo wibuke ko twajyaga tumajyaga nkore byaha ariko ubu narakijijwe dusohotse ndamubwira ati wibuka ko twajyaga tubamo byo twajyaga dukora uyu munsi nago ngibikora narakijijwe nawe ugerekeranye mu cya Kristo kwakira Yesu byakuzaniye iki niki byakuzaniye umaze kumwakira no kumwizera ikintu cy'ambere kwa Yesu byanzaniye amahoro yo mu mutima yego icya kabiri byanzaniye iki sitagombaga kuma byamaye icyizere kugirirwa icyizere mu bantu no mu isi n'imbere y'Imana wari waratakarajwe icyizere abantu baragira hanyuma umaze kwinjira mu gakiza waje kubona iki icyatumye mu byukuri uvuga uti agakiza karimo byose uremo uravuga ati ufite umugore ufite abana waba byose wabibonye umaze gukizwa izo ni inyungu z'agakiza nashatse maze gukizwa nubaka maze gukizwa uyu munsi ndarakizwa sinari mfite ibyiringiro by'ubuzima ariko uyu munsi mfite ibyiringiro by'ubuzima nta yindi mpamvu ndakubwira impamvu mfite ibyiringiro by'ubuzima impamvu ya mbere ituma mfite ibyiringiro by'ubuzima ni uko nahangagira iwanjye nkumva ijambo rivuga ati you welcome my husband iryo jambo riramfasha cyane rirankomeza kuko mu mashuri atanu ya primaire nize nta byiringiro byo kuba nagira agaciro k'ubuzima nari mfite sibyo ariko uyu munsi I'm speaking English kubera ko namenye Kristo ya ibyo byatumye wisobanukirwa akurema mikindo andema mikindo sinzi uko nabivuga ndica ari wanjye ngavuga ati uyu munsi ndumva ashaka inyama kandi ngazibona kubera ko namenye Kristo kandi ubuzima nari ndimo ntabwo bwagombaga kumesha agaciro kuko s'il vous plait utarakizwa uhura n'abaguha inzoga ariko nuhura n'abakubakira ubuzima sibyo uhura n'abakujyana mu byaha ariko nawe ushobora guhura n'uguha igitekerezo cyangwa ugomba kuva nahujya ariko umunsi nakijijwe nahuye n'abamereza inama nzima abadukurikiye ku irembo ryera n'ubundi murabizi ko dukunda kuvuga icyo twita holistic of the life ni ukuvuga n'ubuzima bwuzuye ntushobora kugira ubuzima bwuzuye utarahura na Yesu niyo waba ufite amafaranga ukaba ugenda mu ndege ukaba uri umuntu w'umukire ku rwego ruhanitse hari ikintu uri kubura ntabwo uragira ubuzima bwuzuye niba utarabona Yesu ubwo rero ugira gucya kubwo kumenya Yesu ubona bigushyize mu rwo rwego numva bishyize mu rwo rwego ndakizwa numva nanjye niyo nirebye mbona hari urundi rwego ndi reka dusimbuke umunsi warambagizaga wa mukobwa umubwira yuko umukunda yabifashe ate wamubwiraga ko ufite iyihe mibereho urabizi kesha abasore barirarira ariko mukurambageza kwanjye kubera ko nanjye mukurambageza narambagije uri muri wo yahayaho nabanje sibyo muri ya revo yaho nabanje sinize ariko nashaka guwize sibyo sinunze nashaka guturutsa aho batunze kuki ukenera umukobwa wize utaragufashije kuriha amashuri nuko impumyi ebyiri zitarandatana wangaga impumyi ebyiri mu gitanda reka sinabyifuje ni ukuvuga ngo ibyo ari byo byose impumyi ikeneye ukanura kugira ngo ayifate akaboko turacyakomeza uramurambagiza ndamurambagiza ariko byarangoye cyane umunsi wa mbere mubwira ngo ndamukunda abantu benshi bamenyereye ko abahanuzi badana bakoresha imana y'ubuhanuzi madamu wanjye njya kumurambagiza sinigeze mubwira ngo nakuruze cyangwa nagwishuriwe naramubwiye ati nagukunze kandi urukundo nagukunze ntabwo ruhamanye ruwerekeye mu kuryamana nagukunze nk'umugore n'umugabo uri tayari kumbera umugore ngakubera umugabo cyangwa ntabwo uri tayari ahubwo ntabwo ari ukuvuga ngo buriya ntabwo wavuze ngo urukundo rurekeye kuryama ahubwo gusambana ubwo yawe wagombaga kumubwira ko wamukunze urukundo rutari guhehesa yesi n'ubundi birangira muryamye
Narimvuze uko byumva. Eh, waruvuze uko byumva. Ariko byose abakurikira irembo ryera n'abantu basobanutse bahisemo neza cyane. Niyo bavuga bakunda gukora subscribe bakayubwira n'abandi. Yego. Hanyuma akusubiza iki? Eh, byarangoye cyane. Cyambere yambwiye n'uyu munsi njya mimugwe twiceye muri sala mwati wibeshye. Ayo bya nemero ntabwo ari size yanjye. Niko we yakubwiye. Niko yambwiye. Yego. N'uwo munsi wa mbere kuva nabaho nakatiwe n'umukobwa. Ahubwo uvuga ati niwe munsi wa mbere nagize isoni. Zuko umuntu ambenze. Nabyita isoni. Eh. Ako no munsi wa mbere bambenze ndakubwiza ukuri. Kuko navuga ko ngiri mu byaha nari mfite ikintu bita igikundiro. Igikundiro ku buryo cy'abadayimoni ku buryo n'inzoga nanywaga sinigezaga sinigiraga nzigura nazigurirwaga n'uduhuye bwa mbere nari mfite amasomo naguteraga uri umugore w'umugabo kavuye wa kajya kuryamana n'undi mugabo kuko ndibuka mu byaha nakoze harimo kuba komisiyoneri w'abashoferi bavuye Zanzibar bageze ku mupaka ngaba nziro jararamo n'umukobwa bari burarana urumva amasomo nari nyafite rero no munsi wa mbere nari mbenzwe ya nyuma bigeza kugaruka bite rero nyuma byagarutse namubwije ijambo riko mu munsi yamenze ariko nabwo nase nunama ngo numve ko ikimwaro cy'inkururi anayihagazeho namubwiye ati niba rero Imana yandemeye kama mbaye mbaye utakuwa mukeye wangu uzaba umugore wanjye tu yanze bikunze ese uwo mudamu we yarasengaga cyangwa yasengaga muri Zion yari umukristo ariko tabirimo cyane utabirimo cyane iyo ushatse kuvuga ko atabirimo cyane gute kuki warugiye kurambagiza umuntu utabirimo cyane arabize kandi wamaze kumenya Yesu n'anakizijwe unakizijwe nari umuhanuzi ndumuvuga butumwe kandi sinegeza nifuza umuhanuzi kaze ambo ubwo ndumva ko ahubwo atari uko atarabirimo cyane ahubwo nuko nta mpano afite nta mpano afite zigira gute ahubwo ubwo abirimo ariko nta mpano yego warukurikiye nta murimo yari afite mu itore warukurikiye iki kuri ibyo nari nkurikiye ko amashuri no abafaranga ikintu cyatumye mbike ndebe icyo kintu cyane nuko nari nizeye ko nzakora umurimo w'Imana akajya muri business akajya gucuruza niyo mahitamo yanjye niyo mahitamo yanjye hari ikintu wavuze ati jyewe mu buzima nanga yuko naza n'impumyi none tukarara mu gitanda turi impumyi ebyiri yego wo wazanye ameza ate yarize yarize yego hanyuma yaguye mu ku mutima bwa cyabaye igisubizo cyane Imana yasubije uko nayisabye ni nk'uko hana yavuze ngo uyu mwana niwe nayisabye kandi yambaye icyo nayisabye nanjye yampaye icyo nayisabye impamvu yavuze yatumye mvuga ko namunyegezere na ebyiri zirandatana nuko nifuzaga ko mu gihe umwana bamuhaye umukoro atazaza kumbaza ngo data ibi bintu bisobanuye iki mburi cyo musobanurira n'umuntu nifuzaga ko nzabona uwize kugira ngo nazamfashe muri bya bintu nge ndashoboye ariko uko ni nako kuri iyo dushaka icyambere tuba dushaka amaboko ariko tuba dushaka n'umuntu uzadufasha aho twahengamye kugira ngo azahengure uko niko kuri turakomeje rero mu kiganiro cyacu ariko tunerekera ku musozo ni gute wisanze ubaye evangeliste umunsi wa mbere nyizwa nari mfite dread nari mfite urumogi mu mufuka nari mfite ipaki ya peridansi mu mufuka mfite igicupa cya konyaga kera kigura bitandatu nguko nabivuze ububanza umunsi ninjiye mu rusengero bwa mbere ni umunsi nuzuye umwuka wera ibyo byose njye bifite ngicaranye nabyo ni umunsi nuzuye umwuka wera tumenyereye ko abantu buzura umwuka wera ari abantu bihannye bakiriye Yesu icyo ni ukuvuga ngo ni operasi idasanzwe wakorewe itumye gufata nk'uko byabaye kuri Pawulo ni iki cyakubwiye ko uri umuvugabutumwa kugira ngo utangire ubwiriza nabyisanzemo gutyo gusa kuko ndibuka ngimara gukizwa muri icyo cyumweru bangize dirija wa korale dirija wa korale yego aho hantu hari hese hari muri Power of God mu mbaraga z'amasengesho so Kicukiro centre inyuma musi inyuma ya Mount Kenya ho yubatse yego wisanga wabaye umuririmbyi winjira muri korale gutyo bigenda gutyo bo umunsi wa mbere nabwirije banyakire amasengesho ya korale narambwiye ati uyu munsi nuri butwigishe soma ijambo numva amagambo araje naza haturutse niki imbaraga z'umusaraba zikigukoraho n'iyo munsi kuko agakiza
ni igikorwa gikomeza ntabwo agakiza kaza rimwe gusa ni igikorwa kigomeza gigenda gikomeza ni cyagakiza uyu munsi kakiri kugukoraho nuko kanyumvisha ko ngomba kuba imbere y'Imana ndacumuye kunyingisha ukinye imbaraga z'umusaraba zimaze cyangwa zinkoraho zinyibutsa ko kwanga icyaha n'igisana cyari bwo bukristo bukwiriye watubwiye ko wabaye umuririmbyi nakaye karirimba wibuka warimbaga mu rusengero kajyaga gukora ku mutima indirimbo twahimbye ivuga ngo ineza y'umuntu imenwe na bose mu yihengyana muri gisirimba muri agasano no karirimba gatoya ineza y'umuntu imenwe na bose ineza y'umuntu niyimutera gukundwa kandi niyo yapfa azayisanga imbere ineza y'umuntu wese imenwe na bose ineza y'umuntu wese imenwe na bose abapfakazi bararira bararira abapfakazi bararira bararira bishoboka bite kutabita yapfa dore imyenda yose yajyaga tudodera petero we tuzurire tabita petero we tuzurire tabita ineza y'umuntu wese imenwe na bose ineza y'umuntu wese imenwe na bose birumvikana ko ijwi niyo munsi uracyarifite birumvikana ko urumuririmbyi kuki utabihisemo ko njya numva bavuga ko kuririmba ngo binagira amafaranga ngo ukomeze wagure iyo mpano yawe na ntabwo ndabikora ariko ndabiteganya urate ubundi wakabikoze ubu kuko uri gusaza urabona nanjye mu minsi yashize nari ifite ijwi rivuga ariko uko imyaka igenda ishira rigenda rihindura amanota kuki utari kubikora ubu nanze kubanza kubivanga kubera ko nagize ikintu takita ivuga butumwa ryo kwambuka imipaka nkajya nambuka nkajya Burundi nkajya Congo nkajya za Uganda mu ivuga butumwa imipaka yagifunguye rero ngira imbogamizi za repetition kubera wa mwanya mukeya ariko ubu ngubu ndabona umwanya uboneka ngiye kongera mbihagurutse Yeah good icyo ushaka uragiharanira ukagikurikira ukagiha umwanya reka icyo kizagomeza kuganza muri weho kizagenda kizamuka shuti mwarimu dukurikiye uyu ni umuvuga butumwa kandi uzamuwe n'Imana ahagurukijwe n'Imana mu buryo bukomeye rero turagira ngo mujye mumukurikira mu musore no kuri channel ye yitwa Nihinduka TV Imana ntihinduka TV aho rero iyo uhageze uba wahageze abari badukurikije ushobora kuha nimero yawe ya telefone kuko n'ubundi tuzongera dusubire ariko kandi ashobora no kuguhamagara 0 7 8 7 5 6 3 9 Imana ibahe umugisha Amen ariko ushobora no kubasengera kambasabira umugisha uri Imana itanu urw'imvura iguye uri Imana itanu ku izuba rivuye uri Imana itabwirwa uri Imana itandukanye na nyabyenda na makurata na beransira na mama nyira amategeko uri Imana yihariye mu mana zose zibaho wi uri Imana ititiranya amazina uri Imana yihariye le costa ya bene forodra reko uyu muntu uri kuri uyu musongo w'umwibera umukoreho reko uyu muntu umutwe wazengereje uhora wundi sera ridakama umukoreho reko uyu muntu umaze igihe kirekire aryamye mu bitaro yarabuze isimbura ngingo y'impyiko ye uyu muhereze kandi umwubake uyu muntu umaze igihe akorerwa dialyse ukora ikintu gikomeye ku buzima bwe reko uyu muntu igifu cyazengereje ukora ikintu kidasanzwe ugaragaza itandukaniro ry'ubuzima ndetse n'uburibwe mu buzima bwiwe ndagusabye uyu muntu urugo rwari ruzengereje yari amaze gufata umwanzuro wo kuruvamo urugo wongera uruhagarike rweme nyemerera iki gihugu cyacu wongera ugihagarareho kumana neza igihugu mipaka
Amerika iko enesta igose igihugu cyacu ndagutuma ku mutugefo ku mupaka wa Uganda dukeneye kugira urujya n'uruza rw'abanyarwanda n'abagande dukeneye kugira no busabane tukongera tukambuka tukongera tukadufungurira mupaka mu izina rya Yesu wongera tugire ubuhuza bamwe ndatanyira ingabo y'Imana n'igihugu cyacu ukora ikintu gikomeye ukora ikintu kidasanzwe mwami kubera kuri Imana ihambaye kubera kuri Imana ikomeye urakoze kubikoze urakoze kuje ibihugu byacu n'imipaka duturanye nayo ndagushimiye kuri Imana igize kirema ndagushimiye kuri Imana ihaye minerivale mu babyeyi bari bazibuze ndagushimiye kizivizuze tanze ndagushimiye kuri umugabo yari yarananiwe gukizwa none uyu mugore byari bimuteye umutima mubi wo kuzinuka urugo rwo kabumuhaye agakiza ngushimiye kaba abana bari barishwe n'umuntu bari barishwe n'ubusinzi n'ubusambanyi ugiye kubarokora babyeyi bajya kongera kugira umunezero muhimbazwe kandi bishirirwe hejuru ngushimiye kuciye ku irembo le costi enimo ukabukoze ibintu bidasanzwe ibintu biteye ubwoba kubw'imbaraga zawe n'izina ryawe isenze mukiye mu mazina atatu iry'Imana mwana mwuka wera n'izina rya Yesu Kristo amen amen.